inyunguramagambo gitondo cyiza, gitondo cy'umugisha, amahoro kuri mwese mukomeje gukurikira inyunguramagambo official. Abifuriza kugubwa neza rwose aho mutwumva muherereye hose. Niba rero hari uwo bitari kugenda neza bikaba biri kugenda byanga, nawe pole sana, ariye mu kanya byaza gukunda, hari akakanya biba biri kwanga bigenda biguru ntege, ariko buriya gukira ni nko gupfa. Hari igihe bitabiza bitunguranye ugasanga amafaranga arabonetse. Mwebwe rero mwifitiye yanyu mukamuvuga muti turi gupanga ukuntu tugiye kuyakoresha muri iminsi mikuru ya Noheli n'ubunani. Mwese muvuga muti tugiye kugura utwenda twiza, tugiye kugura ibyo kurya n'ibyo kunywa byiza, bya bindi byo kwishimisha. Wowe wabitsa amafaranga ukavuga uti Noheli iregereje, ngiye guhaha noneho ibyo nzarya, ngiye kugura inkweto yindi yo mu rwego yo hejuru, yandi babona bakavuga bati kabisa. Mbifurije rero no kuzagira iminsi mikuru myiza, mboneyeho uyu mwanya wo kugira ngo mbibifurize aba Noheli kubayiziza, umwaka mushya muhire. Ngira ngo rero uhuriweho n'abantu benshi. Mwese nizere ko muri kubitegura, kandi nawe uri kureba ukabona ntuzi ngo bizagenda bite. Wasanga uri kuvuga uti byanze bikunze ndi kureba nkabona iminsi mikuru nzabigenza niko mbona ibiceri bitari kuboneka, abantu mutarahembwa mwihangane, abantu mutarabona akazi pole sana. Buriya hari ukuntu Imana izagira gutya mubonera goye cyo kurya nje kunywa kiboneke, iminsi mikuru igende neza cyane. Ntabwo ari ibyo byanzinduye rero, n'ubundi ndaje ngo dusubire muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, niho twerekeje muri Kivu y'Amajyaruguru nk'ibisanzwe. Turebe ngo noneho ese amahoro noneho yabonetse. Duherukana mbabwira ko inama yasubitswe, mbabwira n'impamvu zatumye isubikwa. Impamvu ihari cyane nuko bakuru b'ibihugu y'aba Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Tshisekedi bagomba guhurira Rwanda, ariko bakagenda bagiye gushyira umukono ku masezerano yo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo. Ariko ibyo byaje kwanga kubera ko inama yari yabereye mbere, yahuje aba minisitiri w'ububanyi n'amahanga, yari yarangiye. Uruhande rwa Kongo ruzanye amananiza mu kiganiro rwose. Minisitiri Olivier Nduhungirehe, ambasada, yavuze ko bamaze amasaha menshi Kongo yanze ibiganiro, iri kuruhanya, iri kugorana, kuko u Rwanda rwo ruvuga ko mu gihe M23 abantu irengera bakiri kwicwa, mu gihe Repubulika Demokarasi ya Kongo itaragirana ibiganiro na M23, ayo masezerano n'ubundi ntacyo baba basinye, ni nkaho ntacyo baba bavuze. Umunsi rero warageze birangira u Rwanda rutitabiriye, kuko birumvikana nawe niba umuntu akubwira ati niyo byagenda gute nta biganiro twajyamo, niyo byagenda gute ntago twajya mu biganiro na M23, amahoro yagaruka gute se ugihanganye na M23? Ntago byashoboka. So nuko nguko rero byari bimeze, ariko twigarukire mu bice bigenzurwa birimo imitwe ya Mayimayi. Ndavuga ko hari abantu 9 bishwe n'intagondwa za Mayimayi muri Malemba Nkulu ku cyumweru tariki ya 15 Ukuboza. Rero umuyobozi w'akarere ka Malemba Nkulu muri Haut-Katanga ni province iri hariya, yavuze ko byibuze abantu 9 barimo abasivili n'abagabo bambaye impuzankano bishwe mu kwezi kumwe n'abasirikare ba Mayimayi. Abagizi ba nabi ngo binjiye mu midugudu yaho ngaho, bica abaturage batagira kirengera, kandi barabasahura bajyana imitungo yabo. Nkuko ubwo butegetsi bwa politike bwabitangaje, mu bishwe harimo nabo bari bambaye impuzankano, cyane umuriyetona ndetse n'umuyobozi mukuru w'ingabo za DRC arizo FARDC, ndetse n'umuyobozi wa polisi ya Kongo. Imyigaragambyo itihanganirwa iri ku rwego rwo hejuru, kandi ngo irakomeje muri kara gace, kuko nko ku itariki ya 2 Ugushyingo 2024 muri Liyetona wa FARDC n'umuyobozi wa PNC bishwe na Mayimayi. Ku ya 23 Ugushyingo aba Mayimayi bongeye kwica abasivili 2, Bwana Kyungu na Madamu Rose muri kariyeri ya Shabukwa mu buyobozi bwa Museka. Ku ya 8 Ukuboza nabwo abo ba Mayimayi bishe undi mugabo n'umugore.
kuwa mbere Ukuboza tariki ya 9 bagiye rero kure cyane kugira ngo bihishe mu majoro ya nijoro bihisha FARDC bahunga hanyuma haraho batwitse nko kubuyobozi bwa Malemba nkuru mu bivuga umuyobozi yabisobanuriye murabibuka niyo nkuru nayibagejejeyo y'abantu batwitse yongeraho rero kandi ko abandi basirikare babiri ba FARDC bakomeretse bikabije n'amasasu barimo kuvurirwa mu bitaro bya Museka. Joel Kayembe yashoje avuga ko ngo bamaze kubarura impfu 9 mu gihe cy'ukwezi kumwe konyine. Hari rero uwarashwa amasasu n'umukobwa ukiri muto wo muri Karehe akaba yapfiriye Igoma. Societe civile ni kwitangaza nejo ku cyumweru tariki ya 15 Ukuboza umukobwa ukiri muto ukomoka mu gace ka Karehe mu majyepfo ya Kivu yapfuye azize ibikomere mu bitaro bya Goma mu majyaruguru ya Kivu nyuma yo kuraswa nkuko imiryango itegamiye kuri leta ibivuga. Wahohoteye yakubiswe yarashwa amasasu mu mutwe maze abarwanyi ba Wazalendo bakorera muri iriya mfuruka y'igihugu nibo bamurashe. Ruwitwa Delphin Birimbi wo muri mu nyungurana bitekerezo y'imiryango itegamiye kuri leta yavuze ku byerekeye uru rupfu. Delphin Birimbi niwe watanze bisobanuro kuri ubu bwicanyi ndetse n'ihoterwa ndetse n'ihonyorwa ry'uburenganzira bwa muntu bwakorewe uwo mukobwa nk'uko bivugwa na Wazalendo muri kara gace k'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ngo niyo yabikoze. Yasabye rero guverinoma gucunga ibyo bintu Wazalendo iri gukora ikayimurira kure y'abasivile. Murabizi Wazalendo n'undi korana na FARDC ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bayisabye rero ko Wazalendo babavana hafi y'abo baturage. Muri societe civile rero yavuze ko guverinoma igomba gushaka ubutabera bwa gisirikare mu gutunganya inkiko n'ibirego kugira ngo abarenga ku mategeko nabo bahangwe bikomeye kugira ngo bagarure ubutegetsi buzima. Delphin Birimbi yasabye kandi indishyi ku wahohotewe n'umuryango we hakurikijwe amategeko. Yavuze ati fasi ya Karehe muri uyu mwaka wa 2024 ifite imanza nyinshi z'ubwicanyi n'ibindi byibasiye inyoko muntu byangiza bigahonyora uburenganzira bwa muntu byakozwe na Wazalendo cyane cyane muri Minova, muri Igari, muri Shanje, muri Nyabasheya, Lamba, muri Kishinji. Guverinoma igomba gufata rero inshingano zabyo igomba kubishinjwa. Uyu haranira uburenganzira bwa muntu kandi yatumiye guverinoma gukora iperereza no gushakisha abakoze ibyo byaha byavuzwe ruguru ndetse n'abagiye babikora barangiza bagatoroka. Nuko nguko rero bimeze muri Sake, Minova, Mayimayi ikomeje gutwika abantu. Hanyuma ariko kandi Wazalendo nayo ntabwo yoroshye. Urumva ko bari kuyisabira ko leta guverinoma ya Kongo igomba gushaka uburyo ihagarika ubwo bwicanyi ngo kubuhagarika nta kundi rero nukuvana iyo ntuze no kuvana Wazalendo hafi yabo baturage kubera ko nyine iyo Wazalendo niyo iri gukora ibyo bikorwa kandi Wazalendo ikorana n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ayo makuru rero mba ndi kukugezaho mba ndi kuyakura indani muri Kongo mu masoko yanjye atandukanye ariyo. Kanda subscribe rero kugira ngo ibintu bigende neza kugira ngo nkomeze nkugezeho n'andi makuru agenda aza. Nk'ubu hari inkuru yuko bamwita Muzeyi Kaguta Museveni wa Uganda ari kuvuga ko rwose ngo hari abasirikare he officiated the pass out. Hari abasirikare b'abakomando barenga 800 rwose bahawe amapeti basoje amasomo yabo. No muhango rero umukuru w'igihugu ubwe avuga ko yitabiriye. Ndi kubona iyi nkuru ye itari kuza neza ariko ndaza kuza kuyibaramburira neza mu gihe kiri imbere. Kanda subscribe, share na like na comment byose birakenewe kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Imana ikurinde. Iyi ni Inyunguramagambo official.